Philippe Mpayimana atuye mu murenge wa Nyakabanda mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Twamusanzwe atubwira ko nyuma yo gutsindwa amatora y'umukuru w'igihugu yahise ajya mu biruhuko vacances. Ni biruhuko avuga ko birimo kugana ku musozo, ariko ngo yabifatanyaga no kwishimira intsinzi. Ikiruhuko na kirasa niyo kirangiye, kikaba nyine ari igihe cyo kwishimira imirimo abanyarwanda barangije yose. Nubwo nanjye natsinzwe, jyewe icyo naharaniraga nuko abanyarwanda batsinda muri rusange. Nubwo yuko maze nyine igihe nsangira n'abanyarwanda intsinzi muri karitsiye aho ntuye no mu gihugu muri rusange. Twamubajije uko asobanura kwishimira intsinzi nyamara atari we watsinze amatora, maze mu gisubizo kigufi Mpayimana agira ati: abanyarwanda bishimiye ibikorwa bya bagezeho. Nanjye ndi umunyarwanda, ni ukuvuga yuko nanjye ndishimye, kuko ndetse nk'uko nagiye mbibamenyesha, kutatsinda ngo mbe perezida wa Repubulika ntabwo aribyo bivuze ko natsinzwe. Mpayimana Philippe wafashwe na benshi nk'uwatunguranye ubwo yageraga amajwi ya kabiri nyuma y'uwatsinze amatora y'umukuru w'igihugu, asobanura igihe cyo kwiyamamaza nk'igihe cyari cyo gukora cyane ku buryo ngo yabonaga akanya gato cyane ko kwita ku muryango we. Ariko ngo ubu agiye kwita ku muryango ari nako ngo akora ibishoboka byose ngo awuhahire. Birumvikana ko cyane cyane muri kampanye umuntu ntiyahumekaga, ariko ubu ngubu nyine nongeye kwita ku rugo, nongeye gutegura n'indi mirimo nyine yo kuruhahira, byose bikomeza nk'uko byari bisanzwe. Mpayimana wamenyekanye ho kugaragara mu buzima bwafashwe na benshi nk'ubworoheje, yaba akigera mu Rwanda cyangwa mu ntangiriro z'ibikorwa bye byo kwiyamamaza. Avuga ko akazi kose yahabwa mu bikorwa bya politiki na Leta y'u Rwanda yagakora nta kabuza. Igihugu rero iyo umuntu yemeje kugikorera burya ntacyasiga inyuma. Icyo gihe nk'uko nanjye niyambaje abanyarwanda ngo bamfashe mu rugendo ndangije, ntabwo n'uwampamagara ati ngwino nanjye umfashe nza nabyemera, birumvikana. Iba ariko yabisubije ari ikibazo cy'amatsiko cy'umunyamakuru, birashoboka cyangwa ntibishoboke. Ariko ntibyabuza Mpayimana Philippe kuvuga ko azakomeza gukora ibikorwa bye bya politiki, ari nako abifatanya no gusubukura ibikorwa yita ibya bizinesi yari yarasubitse ubwo yatangiraga kwinjira muri politiki. Murabizi koko yuko amugani nahagaritse akazi ninjiye muri politiki. Ntabwo nyisohotsemo kugira ngo nongere njye gushaka kandi kazi, ahubwo noneho ubu nzayigumamo kandi nanone nongere nkomeze imirimo nari nsanzwe nkora hano mu gihugu. Muziko naje nje gushinga bizinesi, ubu noneho ngiye kuyitaho kandi nanone nkomeze no gutega amatwi ubuzima bw'igihugu, kugira ngo aho munkeneye, aho abanyarwanda bankeneye, binatanga umusanzu. Mu masaha yakurikiye ikiganiro twagiranye na Mpayimana Philippe, yari afite gahunda yo gusura urwibutso rwa Jenoside yakorewe Abatutsi rwa Kigali ruri ku Gisozi, hanyuma agasura harimo kubera ibikorwa by'imurikagurisha bikomeje kubera i Gikondo. Tito Dusabirema, Royal TV.